Muzi no kuvuga iryo jambo. Iri ni ibanga rikomeye. Ndumva ati ntabwo agomba kumenya ko namuciye mu byara. Umubwije ukuri. Mubwize ukuri. Biriya nabikoze nka test, ntabwo nabigikoze nk'ubishaka. Nyine ibyo byose wakoze nka test n'ibiki byose, genda umubwize ukuri from A to Z. Amenye ukuri. Hanyuma yicara tu. Subizi. Ndabizi byo ndibye. Rero tuzo ngabanye ubuntu by'ubujiji n'ubugore ki? Uramwana uramubyaye wowe. Waramubyaye. Arakana keza. Azamujyane mu buyobozi n'ibintu na kumurira. Pazo. Ntundakaze. Turasinge ndafite imunge. Ntundakaze. Basuriya mwana koko arabaho guteka agiye gusoka. Bampatirije. Kuko ntabishaka. Sureba. Hari ikindi kintu. Oya, hari ikindi kintu. Muga, mbabarira, mbabarira. Uri inshuti yanjye. Umwana. Umwana ubumumaye gato. Oya, oya, uretse gato. Ariko so kugira ngo njye gufungwa kubera wowe. Uyu mwana ubumumaye. Njye gufungwa kubera wowe. Muga, turaza kuvugana kuri telefone, umbabarire. Umwana ubumumaye gato. Oya, oya, uretse gato. Ariko so kugira ngo njye gufungwa kubera wowe. Uyu mwana ubumumaye. Njye gufungwa kubera wowe. Muga, turaza kuvugana kuri telefone, umbabarire. Ubugiye. Muga, ibyo ukoze birahagije. Mbabarira, ndakwinginze muga. Ndagukunda. Uretse gato. Uretse gato. Twese. Twese niko bwa mbabarire. Mugore mwiza. Umbabarire. Mbabarira, ndakwinginze. Ubusore muranega gura ubwo ko ndi mugore mwiza. Mbabarira, ndakwinginze. Mugabo mwiza so kutanga inzu y'abandi. Mbabarira. Ubusore mwa uranega gura uze. Ndakwinginze. Eh basi bikorera uyu mwana. Mbabarira. Mwana ramukeye. Ndashaka tuvugane ngo none tuvugane. Ndagira ngo none ube seriye. Mission ngiye kuguha yiroroshye. Ndagira ngo ntuze kuzana ubuturage. Ubukinga wazanye ubushize ntago nabukunze. Peter. Ni giye mu buzima nibwo bwa mbere impaye umuntu amahirwe yakabundi giye dukora na rimwe rya kunanira nka kureka. Ariko ndagira ngo mureke iyi application. Urabona iyi application. Urabona ukuntu iri gukora. Ani turabona ahantu ari. Cyangwa byose urimo urabibona. Iyi application nshaka kuyigusharinga. Kuri telefone yawe. Kuri telefone yawe. Ndagira ngo ibintu tugiye gukoresha ikoranabuhanga bita nibikunanira. Ndamenya ko ntabwo ibyo ugira. C'est vrai. Nje kureba hano. Yego. Ujye ukora abashakaga. Sorry, ntabwo ntakibara. Ugize ngo? Ntabwo ari umuntu. Hanyuma ibintu byose nka mbona bihari. Amukirije ku BBC. Sibyo? Arno, urabizi ko yashatse kumfungisha. Subizi? Arno agufungisha? Sinari kubwiye ko yatanze ikirego cy'uriya mwana kandi akavuga ko ndakeka ko njye waba waratumye umwana bamwiba. Wowe aka kantu karagenda kakwereka aho ugenda kakwereka inzira mpaka ugeze ahantu ari. Ahantu n'ahantu akunda kujya. Ese ibi ntibihanirwa n'amategeko byo gutrakinga abantu se? Yoruba turamategeko, urabona amategeko ya manara yahe? Eh? Ufite ikihe kibazo? Simbyumva pe. Se abashinzwe. Ntabwo telefone yaba kifite. Posé n'est pas accessible en ce moment. Vous pouvez rappeler ultérieurement. Le téléphone n'a... Les cas pour qu'il est... Ami. Arno, au coup, on a cru. Habgenda gira. Ntabwo umuntu ufata umwana akamurera ungana kura ntabwo ngagira. Si nawe ushaka kubinyemeza mu byo. Reka nkubaze. Sebyo. Umuntu nje mwishyurira inzu. Ninjye mumenyera buri kimwe. Yagize akifata akajya kundega ngiye ngo agiye kumfungisha. Ako sinumva impamvu yagufungisha ni iyihe se mpamvu? Ngo ninjye watumye umwana wabura. Ngo ninjye wamwibishije. Arabikinga umunsi kundi ngo abe musana ko atari njye yaranze. Ajya gutanga ikirego muri ribu. Rero nkanjye kintu nagomba gukora, nagomba gukora ibishoboka byose. Ibyo bintu nkabirwanya ntibibeho. Mbaza ko nakoze iki. Impamvu umuntu yajyaga kundegerwa muri ribu nuko aba agafite amatike. Amafaranga yangirwa amuzengurutsa Kigali. Ataha akabona harara. So naragiye mpagarika ibyo nakoraga byose.
iyo nzinishyuraga ndabireka kuri koko kubera yo utangiye kuzana ubwoba oya ntabwo banzanye kandi pita mbona ufite ubunyacyaro oya kende umusirimu nanga umuntu w'umuginga nkawe ni gute wose umusirimu utashaka kuvuga ngo giye aka kantu ka kangira bizengaruka zi giyewe nibiba ngombwa anitaza gutwara iki nuza anita uragenda nuhagira ubuge kumwereka ngo duruko nabigenje okay nta kibazo ndagira ngo rero ibintu bikurikirane pita nshaka makuru ya uri murabyumva cyangwa uraho ngaho gusa ndabyumva ijana ku ijana umwambuzi kuganira ntabwo ari ibyo gusa igenaganira byatanze iki ndagenda mbwira nyirinzu amusohore amiruka what ubona bita umwana muto nari gukora iki ngiyewe ninge rufime kugegereza hevuri ikintu ntakoze ari wewe wari kureka kujya muri gereza amara yararengereye ngereye gukora iki rero baramwirukana none iki igitangaje nasanze runo rafite amezi menshi atigeze yishyura nirinze avuga ko ibi bintu byose bara hano agiye kubiteza agakora maye ikintu nakoze nambwiye ati ngenda bigura ndabigura n'inzu nyigumemo kuko nakeneye gukora ani ntabwo ne kujya muri gereza reka nkubwire njyewe nemeye kugufasha buri kimwe reka rero wongere neza waramfashije hari ibintu byinshi byiza wankoreye ni gute njye nari gukorera koko ni gute nakwitura reka nkwiture niyo mpamvu ikintu cyose umbwiye cyaprika rero aka kantu aka gasofti kanyuririze umva umugore wanjye kujya mu trackinga aho byose mugendaho murya kava aho nkeneye cyane nahanga kuri uyu mugore akunda kujyaho ndagusabye rwose mana njye pita nshaka makuru ndayashaka byihutirwa aya makuru umugore wanjye aguma kuyamisha ambwira impamvu ambwira izindi ariko ndashaka kugira ngo wowe none ugere wigerereyo kuri tere aho ajya neza ahantu ndabiza akunda kujya aka kantu gakoresha igihe kinini ajyayo nkahabona ntajya ahindura nizere ko ibintu bikore nk'uko mbikubwiye cyane pita urabikora arunera musobanuye inshuro nyinshi namwe atanu umwana wawe namusengiye kuri botike yanga kubyumva urabyuka ko ubusizi uvana yarananyiyanye ngo singamukoreka umwana ngo singagire akamfata nk'aho ndi umwana rero namweretse ko ndi umwana so ngana agende hariya hanze turebe icyo azakora adafite trace gusa ibi bintu bizakunda koko ayire tuzabireba nasi ko byahisemo nibyo yisabiye hari ikintu kibi namukoreye sinamuretse akajya ni kuko yiboneye rero kujya gereza byo n'ibindi bintu ukabura no kumpamagara kuko nkunze mbe namugira n'inama uko arno ntiyumva icyo yishyizemo kiba ari cyo rero kujya umuntu akimukure umuntu kumwereka ko umuntu atari kubireba imwe nawe ariko hariya wararakaye cyane n'ukuri giye abasirikare dukorana twebwe mu gisirikare nta kuvuga ngo ibintu byananiranye aho kugira ngo binaniranye nakubura ariko ukambwira ngo ukaburana n'igikorwa nyine reka dukorane wibuka ko nyine ni umusivire ariko mukanya nicyo ngicyo uri bumbwire ndi umusivire ariko ufite umutima ukomeye nzabikora nakareho kamere nabi nyine nengiye kurya si byo se genda ariko nizera ko ibintu uribyo byubahirize kwanza reka tujyane ariko twumvikane nuza n'ubuswa oya ntabyo ubuswa rero bate turapfa ubuswa ntabyo ubuswa rwose Mbaga kubyibuze kaye cyane n'ikibazo sinagiye mubwira ku iki kintu atangira gikoze. Bwa mbere yakubise ndamwihorera. Bwa kabiri afingeragiza kuba umuntu mwiza yanga kubyemera. Wagiye nkora iki? Gusa ari undi kwibazana ari nuri yamara. Ntabwo bindeba ngiye. Ntabwo bindeba isi ni mukaranga zamenya ko agomba guhita ahubwo ushaka wakiyenda kwa runda uri wowe. Mvare kanje ndari kundumva umutima ndiye. Uri umwana rwose arambabaje pe. Mano, eu fico...
Bite. Bite. Ako se manange we. We mwana ndamukenza gute koko. Nangiye kuganye kandi kumwe nawe koko. Bas. Ndabigenza gute? Ko nanze kumuyobosa mutwara. Aba nangiye gutera igangi ko ni byo kurya mata ye ndakora iki koko? Umugore nishakiye koko atumye ndara hanze. Umugore nishakiye. Ngomba kugenda nkajya gushaka amafoto ye. Nkajya kureba ko nabona amafoto ye ubwo bwanjye na Tris. Byibuze nkamwinginga nkayamushukisha nkareba ko byibuze yambabarira.